বিসমিল্লাহ রহমান রাহিম, সুবহান আল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ, আল্লাহু আকবার। Mu ijoro rituje ndapfukama, amaso yanjye yuzuye amarira yo kwicisha bugufi. Ndasaba imbabazi ku byaha byanjye, kuko nta wundi Mana uretse wowe. Umutima wanjye urifuza kukwegera, sinshaka gutwarwa n'ibishuko by'isi. Hijab yanjye ni icyubahiro n'isezerano ryo kukubaha iteka. Kurani ni urumuri ruyobora intambwe zanjye, amagambo yayo anyereka inzira nziza. Iyo nyisomye numva ituze, nkamenya ko uri hafi yanjye. Nzahora ngusenga ya Allah, nzahora nkwiringira mwami wanjye. Ubu buzima ni ikigeragezo, ariko jana ni isezerano ryawe. La ilaha illallah niryo jambo rimpumuriza, Muhammadur Rasulullah niwe mucyo wacu mu muyobozi. Mu murima ndakora nizeye, nzi ko umugisha uturuka kuri wowe. Imbuto ntera si imbaraga zanjye, n'impuhwe zawe zinkomeza. Iyo izuba rirasa ndavuga alhamdulillah, iyo rirenga nkavuga subhanallah. Mu byishimo no mu mibabaro, izina ryawe rihora ku munwa wanje. Nzi ko umunsi w'imperuka uzaza, aho buri wese azabazwa ibikorwa bye. Ndashaka kuzahagarara n'umutima usukuye, wuzuye ukwemera n'ibikorwa biza. Niyo nagira intege nke, ndavuga hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuko wowe uri umurinzi wanje. Ntutsinza gufasha abakiringiye. رب اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا. Utubabarire, utuyobore, ntudushire mu bihano by'umuriro. Nzahora ngusenga ya Allah, nzahora nkwiringira iteka. Niyo isi yarangira uyu munsi, twifuza guhura nawe turi mu mahoro.